bitekerezeho igihe abandi baba basigaye bahagaze igihe abandi baba basigaye bavuga bagihumeka bakibasha gutunganya ibyabo wowe waba wasinziriye bitekerezeho ese aho hantu uzaba usinziriye uzaba uri kuganira nande ese uzaba uri kumwe nande mwene data bitekerezeho nanjye ndi kubitekerezaho ninde muzaba muri kumwe igihe umugabo wawe azaba yasigaye urabizi aragukunda cyane ariko uwo munsi azaba yasigaye ufite amafaranga menshi ariko nta n'igiceri cy'ijana uwo munsi muzajyana telefone yawe uzayisiga ntabwo uzaba uri guhamagara nta n'umukozi w'Imana uzahamagara uti mfasha nsengera reka nature uzaba wamaze gusinzira bitekerezeho muri uko gusinzira uzaba uri kumwe nande muri uko gusinzira uzaba uri umuturanyi wande muri uko gusinzira uzaba uri kuganira nande muri ibyo bitotsi abantu bose bakureba bakabona wasinziriye umuntu wese agukora hakiruka hazaka kurambika ikiganza ku mitsi yawe akumva ntabwo igitera akumva ntabwo ugihumeka imana itugirire neza imana idutabare ese uzaba uri kumwe nande uzaba uri umuturanyi wande igihe umunsi uzaba uri umuturanyi wande reka turebe uzaba uturanye nande bitekerezeho mutekerezeho igihe bazaba bari kukubakira bashyizeho amatafari yewe bazanye n'amakaro meza bagashyiraho y'igiciro cyinshi ese uzaba uturanye nande uzaba uri umuturanyi w'ayo makaro uzaba uri umuturanyi w'iriya sirike bazaba bagushyizemo ese uzaba uri umuturanyi wande bitekerezeho uyu munsi uteye ubwoba mwene data uyu munsi uteye ubwoba reka dutangire tubasuhuza huza tunabaha ikaze kuyoboka mana ni kwa kundi mutumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo abandi bakatubwiriza ijambo ry'Imana mu buryo butandukanye urabona ko twicaranye rero numuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ntabwo ari mushyashya kuyoboka mana ni umuntu w'ubundi dusanzwe dufatikanya mu ivuga butumwa reka tumuhereze ikaze kuyoboka mana mwaramutse neza kandi muraho murakomeye jo waramutse amakuru amakuru ni meza okay ikaze cyane n'uburi kuyoboka mana murakoze cyane ntihamaze kuba nko mu rugo nuko ngo urugo rutakwishye umushyitsi ruba utakubashye n'ubundi reka tukwakire tuguhereze ikaze ariko uratangira wibwira abantu badukurikiye kugira amenye ngo ninde tugiye kubana muri iri vugabutumwa amazina yanjye nitwa Uzayisenga Arivera ariko abantu benshi banze ku izina rya Mama Iritsi yego ukaba uri umuvugabutumwa bwiza mu buryo bw'ijambo ry'Imana kuririmba ndetse n'ibindi byose Imana igushoboje yego nuko buri n'umunyamasengesho cyane okay ni byiza cyane yes uyu munsi ni bicyo dutegarije Arivera uyu munsi hari amagambo Imana yashyize ku mutima tugiye kuganiraho tugiye kuganira ku munsi wa nyuma ku munsi wa nyuma yego uwitegereje ute uwiteguye ute ubyifashemo gute muri iki gihe umunsi w'imperuka oya umunsi w'umuntu umunsi wa nyuma w'umuntu ku giti cye birakaze cyangwa impanda y'uwiteka okay umunsi wo kuvuga kwayo mwabyumvishe rero ko tugiye kuganira ku bintu bitandukanye uko dutangiye tumusuhuza reka ariko nsuhuza abantu bose badukurikiye bari mu ntara y'amajyepfo n'amajyaruguru iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba mu mujyi wa Kigali no muri diaspora mu bihugu bitandukanye yaba ibyo muri East Africa ibujumbura hariya tuba dufite abantu benshi badukurikira b'abarundi babitwereka cyane tukagenda no mu bindi bihugu by'umugabane wa Afurika tukajya ndetse no mu yindi migabane Amerika Canada Australia Asia Europe Burayi tugasuhuza uzayo baharira Imana Felix na Evangelize Le Monde TV we ni chaine yivuga butumwa ibinyuraho ibintu bigiye bitandukanye Imana ikomeze kumuhereza umugisha kandi ku subscribinga uburi kumwo ugenda wagura ubwami bw'Imana ufatikanije nawe nabandi bantu bose bazi iyoboka Imana TV ndetse bazi na Rivera mwese turavuze ngo yambu cyane Rivera katukuragize Imana ubundi ibane nawe utubwirize ikijambo ry'Imana nkuko Imana nyine yari gusize ku mutima Mana mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kandi turaguhimbaje tugushimiye ko uri Imana ikiranuka muri byose ku buntu n'inama zawe utajyuhema kugira abantu bawe umuja wawe ari imbere yawe agiye kubwiriza ijambo ryawe ni umwana w'umuntu yambaye inyama n'amaraso nta nubwo rwose yabona icyo abwira ubwoko bwawe buri ahantu hatandukanye babukurikiye iyoboka Imana TV ariko ndakwinyize cyane kugira ngo reka kuwere impanda ubundi wivugire ureke ijambo ry'Imana agiye kubwiriza rigenda rikora icyo rishaka mu mitima y'abantu risohoze intego yaryo aho kugira ngo rigende rikore icyo uyu ugiye kubwiriza ashaka mu mitima y'abantu ndakwinyeze kugira ngo muhagarike mu mbaraga zawe ubutware bwawe bane nawe abamarayika bawe bamugote kugira ngo mwamavuge avugishijwe nawe ngaho bana nawe mu izina rya data twese ry'umwana n'umwuka wera amen amen
tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana riri mu byahishuwe ibice 21 no kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 8. Jo wadufasha ukadusomera? Yego nabasomera nta kibazo. Ibyahishuwe igice ibice 21 kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa 8. Kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa 8. Umutwe wayo magambo ravuga ngo iby'ijuru rishya n'isi nshya. Mbona ijuru rishya n'isi nshya kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize n'inyanja yari itakiriho. Mbona ururembo rwera Yerusalemu nshya rumanuka ruva mu ijuru ku Mana rwiteguwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we. Numva ijwi rirenga rivugira kuri ya ntebe rivuga riti dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu kandi izaturana nabo, nabo bazaba abantu bayo kandi Imana ubwayo izabana nabo ibe Imana yabo. Izahanagura amarira yose ku maso yabo kandi urupfu ntiruzabaho ukundi kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi kuko ibya mbere bizaba bishize. Iyicara kuri ya ntebe iravuga iti dore byose ndabihindura bishya kandi ti andika kuko ayo magambo ari ayo kwizerwa n'ay'ukuri kandi ti birarangiye. Ni nje Alufa na Omega itangiriro n'iherezo ufite inyota nzamuhera ubuntu kunywa ku isoko y'amazi y'ubugingo. Unesha azaragwa byose nanjye nzaba Imana ye nawe abe umwana wanjye. Amen. Amen. Dushimiye Imana muri iki gitondo kubw'aya magambo meza iduhaye ngo tuganireho. Amagambo akomeye cyane, amagambo umuntu wese yakwitaho, amagambo umuntu wese yakwitondera. Tugiye kuganira ku munsi wa nyuma, umunsi w'imperuka cyangwa imperuka y'umuntu bwite cyangwa imperuka muri rusange, kuvuga ku impanda, ibintu bijyanye n'umunsi wa nyuma. Ijambo ryatubwiye ngo mbona ijuru rishya n'isi nshya kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize n'inyanja yari itakiriho. Imana ishimwe cyane ngo byari byarangiye. Ariko twakwibaza se ngo byari byagiye he? Iyi si yari yagiye he? Iri juru ryari ryagiye he? Iyi nyanja yari yagiye hehe? Imana idutabare cyane ngo Imana izamanuka iturane n'abantu bayo. Ese koko uri tayari ko Imana yamanuka igaturana nawe? Ese urumva muri aka kanya uri tayari ko waba umuturanyi w'Imana? Ese urumva uko umeze, uko uhagaze, uko umutima wawe umeze muri iyi minsi Imana yaza ugaturana nayo? Tugiye kuganira ko kuba umuturanyi w'Imana, uburyo umuntu yaba umuturanyi w'Imana mwiza. Tekereza abantu ujya wumva utaturana nabo, utekereze abantu ujya wumva mutabana mu nzu, utekereza abantu ujya wumva batakubera inshuti kubera imico yabo, kubera imyifatire yabo, ukumva ntiwaturana nawe. Numara kubitekerezaho wibaze ngo ese koko ko numvishe ko ubwami bw'Imana bugiye kumanuka, Imana igiye kuza guturana n'abantu bayo, nge nabo umuturanyi w'Imana? Ese uko meze, uko ngenda, uko mpagaze, uko nitwara muri iki gihe naba umuturanyi w'Imana? Imana idutabare cyane. Hano kuri gatatu haravuga ngo numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu, dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu kandi izaturana nabo. Imana ishimwe cyane. Ese uhagaze gute muri iyi minsi? Uri tayari kuba umuturanyi w'Imana? Uri tayari kwegerana n'Imana? Ese aho uhagaze, ukuri kugenda, ukumeze, ukuri gusenga, umubano wawe uri tayari ko ugiye kuba umuturanyi w'Imana? Ikibanza cyawe, inzu yawe, urumva ugiye kwegerana n'Imana ukaba umuturanyi wa Imana ngo igiye kumanuka iturane n'abantu? Kuri kane haravuga ngo izahanagura amarira yose ku maso y'abantu. Imana ishimwe. Hari ibintu biri kukuriza, hari ibintu biri kukubabaza, hari ibintu bikunaniye, hari ibintu byakubangamiye, hari ibintu byagutsikamiye, ariko ngo izahanagura amarira ku maso y'abantu bayo. Ese nawe uri mu bantu Imana izahanagura amarira? Ese ibyo bintu bikuriza aho nta ruhari waba ubifitemo? Ese koko
ayo marira yawe uyasuka imbere y'Imana kugira ngo niza iguhanagura amarira Imana itugirire neza cyane kandi idutabare kandi urupfu ntabwo ruzaba rukibukwa Imana ishimwe hari ibintu bigukomereye uri kubona byagusatirije mu rupfu ukabona byakujyanye mu rupfu ariko ijambo riratubwiye ngo ntabwo ruzibukwa Imana ishimwe ijambo riravuze ngo ntabwo urupfu ruzaba rukibukwa Imana itugirire neza cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi ngo gutaka no kuribwa ntabwo bizabaho ukundi hari ibintu biri kukurya hari ibintu biri gutumuribwa hari ibintu biri kukubabaza ariko Imana igiye kumanuka imanuke ize ihema ryayo riturane n'abantu ngo ku buryo gutaka no kuribwa bitazaba bikibukwa Imana ishimwe mwene data ese koko uhagaze gute ikibanza cyawe uri kugitegura gute uri gutegura gute umunsi wa nyuma kugira ngo uturane n'Imana kugira ngo uturane n'ubwo bwami bw'Imana kugira ngo uturane n'iryo hema ry'Imana kugira ngo uko gutaka uko kuribwa ibyo bintu byakuba baje kuva wavuka ukabutarishima kuva wabaho ukabuhora ujya wumva ubabaye umutima wawe uhora uribwa wumva nta mahoro wumva nta buhungiro ariko Imana iravuze ngo ihema ryayo rigiye kumanuka riturane n'abantu Imana ishimwe cyane ndagira ngo witegure ube umuturanyi mwiza ndagira ngo witegure uturane n'Imana ndagira ngo witegure ikibanza cyawe tugiye kuganira ku kibanza cyawe Ese ubwo bwami bw'Imana buraza gute? Ese ubwo bwami bw'Imana buramanuka gute? Ese irihema ry'Imana Imana ivuga riramanuka gute? Witwaye gute? Hano ku murongo wa gatanu bavuga ngo iyicara kuri ya ntebe iravuga iti dore byose ndabihindura bishya Imana ishimwe ko ibintu byose igiye kubihindura bishya Imana ishimwe ko ifite umugambi wo guhindura ibintu byose bishya ese uri tayari ibintu byose ko Imana igiye kubigira bishya uri tayari Imana igira ibintu bishya igukorera Imana igira ibintu bishya iguhindurira icyo kibanza utuyemo cyakubereye umubabaro cyakubereye igihanda ko Imana igiye kumanukana n'ihema ryayo ikaza guturana n'abantu ese uri tayari uhagaze gute uri kubitekerezaho gute kuri uwo munsi uri kubitekerezaho gute impanda yavuga none ahangaha turi kuganira ku munsi w'umuntu wa nyuma none aha mu gitondo wabyuka impanda ikavuga waba uri kumanywa izuba riri kuva cyane hashyushye igihe wumvugiye kwikuramo imyenda impanda ikavuga mu gicuku cyane ijoro usinziriye ushyizweyo impanda yavuga iturutse hano imbere aho ureba impanda yaturuka hano inyuma aho utari kubasha kureba impanda yaturuka ku ruhande ntabwo uzaho izavugira ariko impanda y'Uwiteka izavuga mwene data uhagaze gute ku murongo wa gatatu baravuga ngo kandi birarangiye ni njye Alfa na Omega itangiriro n'iherezo Imana ishimwe cyane Imana iravuga ngo ni njye Alfa na Omega itangiriro n'iherezo Imana niyo tangira ry'ubuzima bwawe niyo tangira ry'ivuka niyo tangira ry'umunsi wawe wa nyuma niyo herezo niyo Imana niyo herezo ryawe Imana niyo yabaye itangira ry'ubuzima bwawe na niyo igiye kuba iherezo ryawe urabitekereza hiki ese urabyumva ute ese ubwo izaba imanukanye ihema ryayo ubwo izaba ije igiye kwicarana n'abantu bayo urabitekereza hiki uhagaze hehe ese koko urumva uzaba umuturanyi w'Imana mwiza ubwo ije guturana n'abantu bayo ese urumva ko Imana yishimiye guturana nawe Imana ishimwe cyane nawe uriyizi urabizi neza ko hari abantu ujya wumva udashaka kugendana nabo bitewe n'uko bagenda n'uko bitwara bitewe n'imico yabo uzi ukumva ntiwagendana nabo ukumva ntiwaturana nabo ariko ngo Imana igiye kuza guturana n'abantu bayo Imana itugirire neza cyane ese wowe ukurikiye iyobokamana TV uri tayari urumva uri tayari ko Imana nimanukana amahema yayo ikaza guturana n'abantu bayo uri buturane nayo uri bube umuturanyi w'Imana mwiza Imana itugirire neza cyane ijambo rikomeza hano ritubwira ngo izahanagura amarira ku maso yabo ngo urupfu ntabwo ruzibukwa ukundi Imana ishimwe ese abantu Imana ije guturana nabo ikabahanagura amarira yabo urimo ndagusaba muri iki gitondo ngo witekerezeho uhindukire urebe ukugenda urebe ukusenga urebe ukubayeho urebe ahubaye ugire imbabazi kugira ngo Imana iziturane nawe kandi guhanagure ayo marira hari amarira warize
haramara menshi warize kubera abantu bagukomerekeje haramara menshi warize kubera ubuzima waciyemo haramara menshi warize kubera urugendo wagize rw'ubuzima ariko ngo izahanagura amarira yose ku maso yabo imana ishimwe ndagusaba kugira ngo ube muri abo imana izahanagura amarira ku maso yabo umurongo wa munani uravuga ngo ariko abanyabwoba n'abatizera n'abakora ibizira n'abicanyi n'abasambanyi n'abarozi n'abasenga ibishushanyo n'abanyabinyoma bose umugabane wabo uzaba mu nyanja yaka umuriro n'amazuku ari rwo rupfu rwa kabiri imana idutabare cyane kandi imana itugirire neza itwiteho reka mbivugire mu ijambo rimwe yuga ngo abakora ibizira bose imana itugirire neza ese hari ibintu bizira wabuze waba waratambutsemo ese hari ibintu bizira wabuze waba warakoze ese hari ibintu bizira byaje mu nzira yawe ese hari ibintu bizira byaba byarakwitambitse bigatuma udatunganya umunsi wawe wa nyuma bitekerezeho kabiri ubitekerezeho neza ubyibazeho uvuge ngo si umunsi wanjye wa nyuma umunsi nzaba napfuye umunsi impanda yavuga nkiriho ngihagaze ese umunsi napfa nkajya mu gituro umunsi wanjye wa nyuma ndi kuwutegura gute aho nta bizira byitambitse mu nzira zanjye aho nta bizira nakoze aho nta bizira abantu banteje nkanga kubababarira aho nta bizira byasatiriye ubugingo bwanjye imana itugirire neza bitekereze zeho cyane wongera ubitekerezeho uryamo bitekerezeho uri mu nzira ugenda ubitekerezeho ndi hano kugira ngo nkubwire ngo nge nawe dutekereze ku munsi wacu wa nyuma bimeze bite bihagaze gute ese bizagenda gute igihe uzaba uryamye mu isandugu uri wenyine isanduku yawe iri hariya bagiye kuyikubitaho imisumari bagiye kuyipfundikira ugasigara wenyine bitekereze ese nta bizira bizaba biri muri urwo rubanza rw'uwo munsi imana idutabare cyane kandi imana itugirire neza bitekereze utinde kuri ako kantu urebe neza niba nta bizira biri kuza kwitambika mu murimo ukora biri kuza kwitambika ahantu utuye biri kwitambika mu mibereho yawe biri kwitambika ese ni ibiki biri kukunezeza biri kukuryohera muri iyi minsi bigatuma udatekereza cyane ahubwo bigatuma winjira mu kika cyo kuba mu bizira bitekerezeho uyu munsi nakuzaniye iri jambo ngira ngo utekereze ku munsi wawe utekereze ku munsi wawe wanyuma utekereze ngo se mbaye ngihagaze impanda ikavuga kuko imana ikamanukana iryo hema aho naturana n'iryo hema aho natura muri iryo hema aho nakwinjira muri iryo hema ibaze wabahe ibaze watura he waba umuturanyi wande ko imana igiye kuza guturana n'abantu bayo imana idutabare cyane kandi imana itugirire neza ndakubwira nanjye nibwira tubitekerezeho cyane dutekereze kuri uyu munsi ese bizaba bimeze bite ese ubwo bazaba bahagaze kuri uyu munsi bari kuvuga ngo yakoze atya yagenda gatya yitwara gatya yambani yatya ese bizaba bimeze ese nta bizira bazaba bari kuvuga washyize hagati yabo mugendana ese nta bizira bazaba bari kugushinja washyize hagati yabo mwabanaga ese nta bizira washyize imbere y'umugabo wawe ese nta bizira washyize imbere y'umugore wawe ese nta bizira washyize hagati mu muryango wawe nta bizira watambitse abana bawe imana idutabare cyane ibi bintu bizira naje hano kugira tubiganireho tubikureho ibi bintu bizira biri kwitambika ubuzima bwacu bwa buri munsi bikitambika ubugingo bwacu bigatuma tudategura umunsi wacu wa nyuma waba uri mu modoka utwaye waba uri mu nzira ugenda n'amaguru waba uri mu ndege ugenda mu kirere ukumva iki kiganiro tekereza bitekerezeho neza wibaze ngo uyu munsi wa nyuma bizaba bimeze gute wibaze ngo se iyi mpanda yavuga wibaze ngo se koko imana yaba igiye kumanukana ihema ryayo ikaza guturana n'abantu ese naba umuturanyi wande naba ndu wande ese natura hehe ese byagenda gute ubwo ibintu byose bizaba bishize ese nzaba ndi hehe ese nzaba mpagaze hehe ese nzaba ndi kumwe nande ese ni iki kizamburanira ni iki ndi gukora muri iyi minsi cyamburanira muri iyi minsi abantu bari gupfa cyane ukabona abantu waruzi bakiri batoya ukabona abantu waruzi bakuze barapfuye ukabona abantu bapostinze ku mastati ni impfu gusa abantu basigaye bapostinga ariko nawe bitekerezeho ibiri gutungura abandi nawe byagutungura fata umwanya ubitekerezeho neza uvuge ngo se mpagaze hehe ese uyu munsi nanjye wantungura byagenda gute ese ni iki mfite namurikira imana cyatuma ingirira imbabazi ese izi mbabazi nazisaba nte ese
nzaba mpagaze hehe ese iri hema ry'Imana igiye gutura n'abantu bayo naryegerane naryegera mfite iki Imana ishimwe cyane naba mpagaze nte naba mpagaze he ese nayihinguka imbere ese nayihagarara imbere ese nayibwira ngo nange nshaka icyumba muri iri hema nange nange ndi umuturanyi wawe ese niki wayimurikira bitekerezeho cyane tekereza kuri uyu munsi utagutungura impande itavuga ese n'urupfu rutaza n'urupfu rwagutungura birashoboka ko hari ibintu bizira bikwitambika utaza ahantu biturutse ariko uba maso ugire kwirinda kuko iri jambo ryavuze ngo Imana igiye kumanukana ihema ryayo iziture mu bantu bayo Imana ishimwe cyane n'ukuri ukimara kumva iki kiganiro bitekerezeho cyane nanjye ndi kubitekerezaho ese bimeze bite ese iyi minsi turimo imeze ite ese turi kuyitwaramo gute turi kuyikora mwibiki gutegura umunsi wa nyuma ese uyu munsi turi kuwutegurira hehe ese ahantu tubaye turi gutegura gute uyu munsi ese abantu tubana nabo ese ibyo dukora ese niki kintu gishobora kuzadutsindishiriza tukaba baturanye b'Imana tukazaturana nayo muri iri hema Imana ishimwe cyane bitekerezeho ushake ikintu cyagutsindishiriza ushake ikintu cyakurinda ibi ibintu bizira Imana ivuza aha hantu muri iri jambo ushake ikintu cyabikuraho ushake ikintu cyakuraho bizira byaba ibyo wakoze byaba ibyo utakoze byaba ibyo ubona bikwitambika byaba ibikunaniza ariko ubitekerezeho umfashe dutekereze kuri uyu munsi ndakwinginze ndagusaba imbabazi fasha dutekereze kuri uyu munsi wa nyuma ngubwo byose bizaba bishize ngo nta na kimwe kizaba gisigaye ndetse ngo n'ijuru rizaba rishya n'isi izaba cyangwa ngo nyanja zo ntabwo zizaba zigihari Imana idutabare cyane kandi Imana itugirire neza ese mu gihe bitazaba bigihari hazaba hari iki ariko haruguru ijambo ryavuze ngo Imana izamanukana ihema ngiturane n'abantu bayo bisobanura ko hatari abantu bayo yavuze abantu bayo bisobanura ko hari n'abandi bantu batari abayo batazaturana nayo ariko ndakwinginga wiba muri abo bantu wiba muri ako gakundi katazaturana n'ubwami bw'Imana gerageza ndakwinginze uyu munsi gerageza nanjye ngerageze tuba abaturanyi beza b'Imana tuzabe muri iryo hema tubane neza n'Imana dukureho ibyo bizira ari ibitwitambika ari ibyo twakoze niba hari ikizira wumva warakoze egera Imana yisaba imbabazi niba ari umuntu mufite icyo mupfa iyunge nawe musaba imbabazi nyuma y'imbabazi nta rubanza uzagira ahubwo ubw'Imana izabije ubwo izabizanye ihema ryayo n'ukuri uzaturana nayo kandi uzaba umuturanyi wayo mwiza Imana ishimwe cyane Imana ishimwe ndakwinginze bikore bitekerezeho fata umwanya utekereze kuri uyu munsi utekereze kuri ibyo byago utekereze kuri ubwo bwoba buzaba buhari utekereze kuri uko guhinda umushyitsi ku isi utekereze ndabitekerezaho nkumva ubwoba ese urabitekerezaho kumva iki ese urabitekerezaho ugafata izihe ngamba ese urabitekerezaho uratekereza kuri uyu munsi ugafata uwuhe mwanzuro ese urabitekerezaho ugatekereza iki ugatekereza ko byagenda gute ukumva wakora iki ese niki wakura muri aka kanya ese niki wahindura reba ikintu wahindura reba ikintu wakora mu mirimo ukorera Imana mu ngendo zawe za buri munsi shakisha ubusabane n'ubwiyunge n'Imana kugira ngo uturane nayo muri iri hema Imana itugirire neza cyane Imana idutabare Imana iri kubura abantu bayo Imana iri kubura abantu bayo iri kwitegereza ikabura abantu bayo ntabwo iri kumenya ahantu abantu bayo bagiye ariko ndagusaba ndakwinginga b'umuntu w'Imana muri iyi minsi mike muri aka gahe gato tugifite muri aka gahe ukibasha kuba wakumva ijambo ry'Imana b'umuntu w'Imana muri aka gahe urimo ugihumeka umwuka kuko hari abari kubyuka basinziriye hari abari kwicwa n'indwara z'ibyorezo hari abari kuzira impanuka hari abantu benshi bari gupfa ariko we mu gihe ugifite amatwi ukaba uri kumvira ijambo ugifite umunwa wo kuba wabumbura ukavuga bitekerezeho tekerezeho urwanya ikizira cyose cyakubuza kuzaturana n'iryo hema ry'Uwiteka cyakubuza ko ugihe Uwiteka azabaje azanye ihema rye aje kubana n'abantu be hari abantu batarabiwe yavuze ko azabana n'abantu biwe ubitekerezeho hatu Uwiteka nange uzasange nduwawe uzasange nduwawe tubane muri iryo hema Imana itugirire neza bitekerezeho bitindeho wiyinire wisuzume kugira ngo utagibwaho n'urubanza
urebe ibintu byakubuza kuzaturana n'iryo hema urebe ibintu byatuma waba muri iyo nyanja yakumuriro n'amazuku ubyite urebe ibintu byatuma utumvira ijwi ry'imbuzi urebe ibintu byatuma yicaye kuri rantebe yavuga ntiwumve ibyo bintu bikureho ubitekerezeho ubyegezeyo ibintu bikubera ibizira mu maso y'Uwiteka bigatuma atakubara muri abo bantu bazaza guturana nabo ubikureho nanjye mbikureho twinginge Imana turebe ko uyu munsi uteye ubwoba uyu munsi utazi igihe uzabera uyu munsi ushobora kuba mu gitondo uyu munsi ushobora kuba mu rukerera uyu munsi ushobora kuba mu gicuku cya nijoro Imana idutabare cyane uyu munsi ushobora kuba ku manywa y'ihangu nko muri aya masaha ukumvira avuze cyangwa se wowe munsi ukakuzira ku giti cyawe byaba muri rusange impandika avuga ariko uwo munsi wanakuzira ku giti cyawe imperuka yawe ikagera bitekerezeho igihe abandi baba basigaye bahagaze igihe abandi baba basigaye bavuga bagihumeka bakibasha gutunga ibyabo wowe waba wasinziriye bitekerezeho ese aho hantu uzabusinziriye uzaba uri kuganira nande ese uzaba uri kumwe nande mwene data bitekerezeho nanjye ndi kubitekerezaho ninde muzaba muri kumwe igihe umugabo wawe azaba yasigaye urabizi aragukunda cyane ariko uwo munsi azaba yasigaye ufite amafaranga menshi ariko nta n'igiceri cy'ijana uwo munsi muzajyana telefone yawe uzayisiga ntabwo uzaba uri guhamagara nta n'umukozi w'Imana uzahamagara uti mfasha nsengera reka nature uzaba wamaze gusinzira bitekerezeho muri uko gusinzira uzaba uri kumwe nande muri uko gusinzira uzaba uri umuturanyi wande muri uko gusinzira uzaba uri kuganira nande muri ibyo bitotsi abantu bose bakureba bakamuntu wasinziriye umuntu wese agukora hakiruka hazaka kurambika ikiganza ku mitsi yawe akumva ntabwo igitera akumva ntabwo ugihumeka Imana itugirire neza Imana idutabare ese uzaba uri kumwe nande uzaba uri umuturanyi wande icyo munsi uzaba uri umuturanyi wande reka turebe uzaba uturanye nande bitekerezeho mutekerezeho igihe baza bari kukubakira bashyizeho amatafari yewe bazanye n'amakaro meza bagashyiraho y'igiciro cyinshi ese uzaba uturanye nande uzaba uri umuturanyi w'ayo makaro uzaba uri umuturanyi w'iriya sirike bazaba bagushyizemo ese uzaba uri umuturanyi wande bitekerezeho uyu munsi uteye ubwoba mwene data uyu munsi uteye ubwoba uyu munsi uri kunkanga cyane uyu munsi uri kunkanga ndabyuka nkabona sitati ziriho abantu nziba ubahuye n'uwo munsi ariko se biba bimeze gute buriya bari guturana nande wowe ukibasha guhumeka wowe kibasha gutekereza bitekerezeho neza muri aka kanya fata akanya ubitekerezeho wegera Imana uyinginge uyibwire ngo se uri kumbona ubwo ugiye kumanuka ni hema tuzaturana ngirira imbabazi niba hari ibizira byagaragaye mu maso yawe niba umuryango wanjye nawe ikiduhuza cyari ikinze mpimbabazi niba hari urusika urukuta rwagiye hagati yanjye nawe ngirira ibambe wongere undebe muri aba bantu wongere undebe muri aba bantu muzaturana ndifuza kuzaturana nawe muri iryo hema inginga Imana nanjye nyinginge utekereza kuri uyu munsi uteye ubwoba wibaza ngo bizaba bimeze gute wibaza ngo ko nzaba ndi njyenyine wibaza ngo se ko ibintu byose bizaba byashize bizaba byacecetse nta nyanja uzaba ureba nta kirere hejuru uzaba ureba isi ntayo uzaba uruzi uzaba usinziriye ese uzaba uri kumwe nande uzaba uri kuganira nande inginga Yesu mwinginge musaba imbabazi na mubwira kugira ikigongwe yewe muzabe muri kumwe uzaba uri umuturanyi wiwe Imana itugirire neza cyane Imana idutabare ibihe biraguye ibihe birakomeye imperuka iri bugufi turabirebesha amaso nubwo wabyirengagiza urabibona nubwo wakwirengagiza nubwo wakwisinziriza yewe ukaba uriho wisinzirije urabibona urabyumva nawe urabyibwira iminsi nibihiraguye urimo urabireba rwose wibyirengagiza ahubwo ibaze ngo se ko iyi minsi nibihe bigoye hari kuko hariho umunsi umwe ko hariho umunsi umwe wanjye bwite njyenyine mama adahari papa adahari abana banjye badahari umugabo adahari inshuti zidahari ko hari umunsi umwe wanjye njyenyine bizaba bimeze bite bizaba bihagaze gute nzaba ndi kumwe nande ese nzaba ndi umuturanyi wande nzaba ndi umushyitsi wande kuri uwo munsi ibaze uzaba uri umushyitsi wande ese ninde uzaba uri kukwakira uzaba uri umushyitsi wande ubwo byose bizaba
bizaba bibaye bishya, ubwo byose bizaba bihindutse bishya, uzaba uri umushyitsi wande. Bitekerezeho, ninde uzakwakira, ninde uzagusanganira. Nyamara ngo ararimbishwa cyane ngo nk'umugeni utegereje umugabo we. Ese wowe uri kurimbishwa ute? Utegereje iki? Bimeze bite mu nzira ugendamo, mu kazi ukora? Ese uri kurimbishwa gute mu bantu mubana? Ese uri kurimbishwa gute? Uwo mwenda uri kuwambara gute mu bantu mwirirwana mu buzima bwa buri munsi? Uri kurimbishwa gute? Tekereza kuri uwo munsi w'ibyo birori, utekereze kuri uko gusinzira, utekereze kuri ibyo bitotsi uzaba ufite tutazi ahantu byaturutse. Ibitotsi waterwa n'impanuka, ibitotsi waterwa n'uburwayi, ibitotsi byakuzaho gusa tukabyuka tukumva ngo yasinziriye, ntitumenye ahantu ugiye. Bizaba bimeze bite? Bizaba bihagaze gute? Bitekerezeho mwene data wo kurikira iyobokamana, nawe utabasha kuyumva wenda ukazahura n'iki kiganiro wigendera utabasha kuyikurikira. Bitekerezeho, tekereza kuri uwo munsi uvuge ngo ariko uwo munsi ubundi nzaba ndi umushyitsi wande, ariko ubundi uyu munsi nzaba natemberereye nde? Ese igihe abantu bazamaze kundenzaho igitaka bigendeye, ubundi uyu munsi nzaba ndi mwene nde? Nzaba ndi kumwe nande? Ese ninde uzanyakira ahantu nzaba ngiye? Ese koko Imana izamanuka n'ihema ryayo nturane nayo? Ese koko Imana izabigenza gute mu gihe nzaba ndi muri kiriya gituro? Turi kuvuga ku munsi wa nyuma, turi kuvuga ku munsi uteye ubwoba, turi kuvuga ku munsi abantu benshi batari gutekerezaho ariko ukangaranye, umunsi uri gukanga abantu, umunsi abantu bari maso uyu munsi uri kubakanga, abantu bari maso uyu munsi bari kuwureba bakumva barikanze. Ese wowe urawutekereza hiki? Birebe neza, ubitekerezeho, bigenzure neza, urebe niba hari ikizira cyakubuza gutegura uyu munsi. Uyu munsi ugikureho. Niba hari ikizira cyambuza gutegura uyu munsi no kuwitondera, uyu munsi ngikureho. Niba hari ikintu cyakunaniye kukireka kikaba cyarakubase, ndagusabye, ndakwinginze, ngusabye imbabazi, uyu munsi kuraho icyo kintu. Usobanukirwe neza uzaba umushyitsi wande, usobanukirwe neza uzaba umugeni wande, usobanukirwa kuri uwo munsi ibiganza bizakwakira, amaboko azakwakira. Hari ahantu hateye ubwoba, bitekerezeho cyane, bitekerezeho kabiri. Uzaba uri wenyine. Niba ngukunda ntabwo nzaba mpari, n'undi ugukunda ntabwo azaba hari. Yewe ntabwo uzaba ukibasha no kuntelefona ngo umbwire ngo bimeze gutya, ntabwo bizakunda. Ahubwo bitekerezeho, wibaze ngo nzaba ndi kumwe nande? Uwo muntu umushakana umwete, uwo muntu umushakana umwete guhera none, uwo muntu umushakana umutima ukunze, uwo muntu umushakana umutima witonze kandi wigengesera, uwo muntu uzakwakira hari ahantu. Iryo hema uzaturamo, bitekerezeho cyane. Imana itugirire neza kandi idutabare ibizira byose. Reka dukureho ibizira, reka tubyegezeyo. Ibintu bizira byakushavurije umutima, ibintu bizira byagushenguriye umutima bijya bituma udatekereza kuri uyu munsi, ibintu bizira byakuboshye, byaboshye ubuzima bwawe bikaba bijya bituma udatekereza kuri uyu munsi. Mwene data ndakwinginze, bitekerezeho. Ibi bizira wabijugunya he? Reba ingarani wabijugunyamo, shaka ahantu hari puberi wajugunya ibyo bizira, utegure ku munsi, kandi ugira n'ubusabane n'uyu muntu uzakwakira kuri uriya munsi. Imana itugirire neza, ndakwinginze. Bikore, bitekerezeho, bishakishe, bikorana n'umwete, bishakishe n'umwete wawe wose. Uyu munsi ubutekerezeho cyane. Mwene data, uburebe, uvuge ngo bizaba bimeze gute, uvuge ngo sinzakora iki, ese nzabyitwaramo gute, ese bizaba bimeze gute? Ariko uhawe indi minsi yo kubitekerezaho, uhawe indi minsi yo kubyitondera, ukabitekerezaho cyane, ukareba ikintu cyakuzitira, ukareba ikintu cyakubuza, ukareba ikintu cyagufata, ukareba ikintu cyagutangira, ukareba ikintu cyakubera uruzitiro ukagikuraho, ukareba ikintu cyose kijya gituma utibuka iby'uwo munsi, ikintu cyose cyatuma uwo munsi ugutungura, ikintu cyose cyatuma uwo munsi ugutungura ukakubera mubi, gikureho. Ikintu cyose cyatuma uyu munsi uza utawiteguye wagikuraho. Ndakwinginga, ndagusaba imbabazi, nanjye ningingira umutima wanjye kugira ngo tube maso, turindire uyu munsi tutazagibwaho n'urubanza. Ejo Imana itazamanukana ihema ikanga ko twinjira, ejo Imana itazaza guturana n'abantu bayo ikanga ko duturana nayo. Imana idutabare kandi Imana itugirire neza.
ndabashimiye abantu mwese mubasha gukurikiranira ijambo mukaryumva mukaryitaho mukaryitondera n'ukuri ikintu mbifuriza ikintu nifuza ku bantu b'Imana nuko twabitekerezaho cyane tukiga kuri uyu munsi tukawibazaho tukibaza uko bizagenda tugatunganya inzira zacu tukareba neza twahawe kandi gahe ko kureba neza tugatekereza tukareba ahantu bitagenze neza tukabikosura turacyafite amahirwe k'Imana yatwongereye umunsi wo kubaho wo kwishimiramo kugira ngo dutunganye aka kantu kugira ngo twegeze ibizira kugira ngo dutegurure umunsi kugira ngo twiyeze twiyinire twisuzume kugira ngo tuzaturane n'Uwiteka kugira ngo tuzaturane nawe nta rubanza ruturiho kugira ngo ubwaza abanukanya amahema aje guturana n'abantu biwe tuzamusanganire nta bwoba nta gihunga ntituzatinye kugira ngo ubwo impanda yavuga turi bazima ntituzigere tubabo gusubira inyuma ahubwo tuzahite twirukanka tubabo kwegera imbere tuvuga ngo data uraje turanesheje urakoze uje tukibasha kunesha uje tucyambaye imbaraga dore tubashe kugusanganira tubashe kuza kukuhobera nta bwoba bitekerezeho neza ukureho ikintu cyatuma ugira ubwoba ukureho ikintu cyazatuma umubona ugahinda umushyitsi ukureho ikintu cyazatuma se umanuka wagera mu mva ugatinya kumwegera ugatinya ukavuga ngo ntabwo ndi bumwegere kubera ibintu nsiziraruguririya ntabwo ndi bumwegere kubera hari ahantu nabaga hari ibintu ntatunganyije niba ugihumeka ufite amahirwe niba ugihumeka uracyafite ayandi mahirwe niba amatwi yakibasha kumva ufite ayandi mahirwe yo kuba wabitunganya none uyu munsi wabitunganya ejo wabitunganya uko wabyuka kose ukumva uri muzima wabitunganya ndagusaba mwene data bitekerezeho uko uzajya ubyuka ukabona burakeye ukabona birakunze jya uhita ubitekerezaho uvuga ngo uyu munsi ndabitwara nte uyu munsi ndakora iki uyu munsi nditwara nte kugira ngo ntunganye uyu munsi reba kuri uyu munsi mu mishinga ufite mu migambi ufite tekereza ko mu mishinga ufite harimo n'uwo gupfa tekereza ko mu minsi ufite yo gukoramo ibintu byawe harimo n'umunsi impanda yavuga utanabirangije numara kubitekerezaho ubundi mu mishinga yose ya buri munsi kubyo ukibyuka mu gitondo mu byo uzajya upanga ujye uvuga ngo data shoboza kugenda uko ushaka nuramukuje uyu munsi singira ubwoba bwo guturana n'ihema ryawe niba uzaza ejo singira ubwoba bwo guturana n'ihema ryawe niba uri buze nijoro singira ubwoba niba uri buze ku manywa singira ubwoba mara ubwoba nkuraho ikintu cyose cyantera ubwoba bwatuma ndaturana nawe bwatuma ntaba umuturanyi wawe bwatuma ubona ntari umuturanyi wawe mwiza Imana idutabare kandi Imana itugirire neza dufata umwanya wo gusenga dufata umwanya wo gutitiriza Imana dufata umwanya wo kuyegera cyane cyane dufata umwanya wo kwitunganya dufata umwanya wo kwihana Imana yaduhaye igihe cyo kwihana tukabitekerezaho neza wapfuye ejo ubu ntabwo ari kubitekerezaho wenda yapfuye atabitunganyije ariko wowe ugihumeka wahawe umwanya ntihagire ikintu na kimwe kikubera uruzitiro ntihagire ikintu na kimwe kikubera urusika uyu ni umunsi wawe bwite ni umunsi wawe wenyine kwa kundi uzi wavuye mu nda ya nyoko ukaza uri wenyine ukavuka ukabona ugeze ku isi n'uwo munsi wo kuva kuri Yesu uzaba uri wenyine bitekerezeho uvuge ngo aya mahirwe Imana impaye yo kuba amatwi yanjye acyumva yo kuba ngihumeka nkibasha kuvuga reka nyaturemo ubusabane na data reka nyaturemo uburyo nakwiyegeranya nawe reka ntegure nsize ahantu iryo hema ryiwe rizaterekwa nanjye ngaturamo nta kibazo mfite Imana itugirire neza Imana idutabare kandi Imana idushoboze cyane bitekerezeho rero mwene data byigeho uvuge ngo mu nzira zanjye za buri munsi mu migendere yanjye ya buri munsi mfasha Mana mfasha kugenda nigengesereye mfasha kugenda ntunganye nkore ibyo ushaka ngutunganiye ndetse kuba igisitaza ndetse kugenda nibizira ndetse guhora ngenda ndemerewe nibizira ibizira ibyo ari byo byose ubwoko bw'ibyo bizira bwakuremerera bukureho hindura uracyafite amahirwe uyu munsi uri umunyamahirwe wobasha kumva ibi ukabasha kuba
kuba watunganya uwo munsi aho waba uri hose wahatunganyiriza uyu munsi ibyo waba uri gukora byose wabitunganya mw'uyu munsi ndakwinginga tunganya uyu munsi Uwiteka tweze Imana ya Isiraeli tugirire neza Imana y'imbabazi itugirire neza iduhe kumenya uko tugenda iduhe kumenya uko twitwara iduhe gutekereza kuri uyu munsi cyane iduhe kwitondera uyu munsi iduhe kuwutindaho iduhe gutindana nayo iduhe kumenya ukuntu tugenda mu mirimo yacu ya buri munsi ibintu byose biturangaje dusaba Imana ibidukurireho n'ukuri kugira ngo tubashe gutegereza uyu munsi uteye ubwoba uyu munsi ndi kuwutekerezaho nkikanga ndi kubona uburyo abantu bari kugenda nkikanga ndi kubona uburyo abantu bari gutungurwa nkikanga ariko wowe ufite amahirwe uhawe ayandi mahirwe kuko ugihumeka amatwi yakiri kumva bitekerezeho tinda kuri uyu munsi kurusha ku bindi bintu byose maze iminsi utindaho hari ibintu maze iminsi utindaho hari imishinga maze iminsi utindana ariko muri iyo mishinga shyiramo n'uwo gutekereza kuri uwo munsi mu mishinga ya buri munsi ubyutse uri mu nzira ugenda uhagaze uri mu rugo tekereza ibitekerezo byawe n'ibitinde kuri uyu munsi wibaze ngo uyu munsi uzabumeze gute ese uyu munsi kuri njyewe uzabomereye gute ese kuko nibamara kunsiga uyu munsi nzaba ndi kumwe nande ese nzaba ndi mu biganza byande umuturanyi wanjye ninde ubw'Imana izayimanukanye ihema ije guturana n'abantu bayo ese kuko nzaba nturanye nayo ubitekerezo bibaze ngo se ndi umuntu w'Imana ku buryo umunsi Imana izamanuka ije guturana n'abantu bayo nzaba nturanye nayo izabinyemerera izampa karibu oya hakureho yigo nyine nta ndakwinginga mwene data ngo bitekerezeho neza nanjye mbitekerezeho dutekereze kuri uyu munsi uteye ubwoba utekereze uko bizaba bimeze niba utabyitagaho nkaba ntabyitagaho reka guhera uyu munsi tutangire tubyiteho twibaze ngo bizaba bimeze bite ese tuzaba turi he ese koko Imana izaba iri kutureba gute ese ninde uzatwakira aho hasi tuzaba turi cyangwa se impandira mutivuze ese koko twatura muri ayo mahema y'Uwiteka ni kizamini gikomeye wenda ntago wajya gubiha agaciro ngo ubitekerezeho ariko ndagusabye ngo guhera uyu munsi utangire ubitekerezeho dutegure umunsi wa nyuma twinginga Imana izaze cyangwa uriya munsi uzadushyikire turi maso kadusenge mu izina rya Yesu data ndagushimiye uri Imana igira neza ijambo ryawe ni ryiza ibyo rimurikira intambwe z'ibirenge byacu kugira ngo tutayoba Mana nubwo Aburahamu atatuzi Isiraheli akaba ataratwemeye ariko wowe waratwemeye uratuzi turi abantu bawe ndasenze rero kugira ngo muri aka kanya ukomeze kutugirira neza iri jambo aho rigera ku mpera y'isi rigere kure kandi rikore ku mitima y'abantu benshi umuntu wese atekereze kuri uyu munsi ni umunsi ugoye ni umunsi mubi abantu benshi batajya bitaho ngo bawutekerezeho ariko dukangurire kuwutekerezaho kuko ni umunsi uri gutungura abantu benshi ariko twe tugihumeka dufite aya mahirwe turinde gutungurwa mwami bana natwe uduhe kuba maso uduhe izindi mbaraga ibintu bitugora ibitubera imitwaro ibizira tugenda ndana byatunaniye kureka byatuneye kurambika hasi duha imbaraga n'ubushobozi zo kubireka kugira ngo twite kuri uyu munsi kugira ngo twitondere amagambo yawe ahamije bisenze mu izina rya Yesu amen niba hari ikintu ushaka kuba wambaza nimero yanjye ya telefone ni 0775 0535 murakoze cyane Yesu abaho umugisha